yagira huha irakomera imvura iragwa irakomera ngo kuko ari kizwe kurutare humura rero nawe ngo ibyo bivuye ku mana nta uzabacha kugutsinda bazakurwanya ariko igiherekwa nti bazarishobora bazarwanya inzira zawe ariko nti bazashobora iyerekwa kurimo bazarwanya imigambi yawe ariko nti bazashobora nti bazashobora kurwanya imana yayigushizemo rero abakurwanya bose nabasaba gusubiza ingota mu rwubati kuko ibintu bya